Icyo natsimbye rero. Okay, nukuba ngo Imana nayo bashakanye. Okay, birashoboka ko ashaka kuba yahaha, akamenya ibyo byose, akamenya inshingano ze, ariko yarangiza akamenya inshingano imwe atubahiriza kandi ariyo yatuki yahagurukije uriya mugore wabo cyangwa se umukobwa iwabo. Azamuca inyuma. Azamuca inyuma. Iyo ni ingaruka imwe ushaka kubaho mu kugira ngo uhame ikintu cyo guca inyuma. Abyumvishije, icyo kintu rero nuvuga ngo niba uhaye ugaburiye umuntu ukamukora ibishoboka byose ariko icyo kintu kikabura, wirengagije ko ari cyatumye ava iwabo. Buriya ashaka kuza akarya ibijumba, akarya ibiryo bidafite 12 pe, sibyo? Ariko bakunzi ba Yobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo ku bintu bigenda bitandukanye bifite intego nyine yo kubaka itorero ry'Imana n'igihugu muri rusange, ndetse no kugira abantu umumaro nyine wa bya bindi avuga ngo roho nziza itura mu mubiri muzima. Niyo mpamvu tugenda tuvangavanga ibiganiro by'amoko yose kugira ngo mukomeze kugenda munyurwa. Murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana, reka tumuhe ikaze ku Yobokamana TV. Muraho neza kandi muraho murakomeye. Naho neza. Amakuru amakuru. Ni meza. Kuvuga gahoro. Ni meza. Karibu cyane kuyobokamana. Yego. Yobokamana TV usanzwe uyizi cyangwa uyimenye kuko ugiye gutanga ikiganiro? Oya, usanzwe nyizi. Uyizi iki? Nyizi, nzi ko kora ibiganiro. Vuga butumwa. Ubuhamya. Muguro. Byinshi cyane ndabizi. Okay. Na kibazo rero ni ikaze cyane rero nawe turakwakiriye kugira ngo babandi wajya kubona nawe ugire umusanzu wa utanga. Yego. Yes, muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo tugiye kuganira nande. Okay, murakoze. Nitwa Wizera Providence Alice. Ndi umumama. Mfite abana batatu ntuye mu majyepfo mu karere ka Kamonyi. Karere ka Kamonyi. Yego. Abana batatu n'umutware. Yego. Umwe. Ehe, hari gihe babona bafite babiri. N'umutware umwe. Okay. Yes, mwabyumvishe rero tujye kuganira na Madamu Alice. Ni mama nde? Mama Anik. Mama Anik. Yes. Ya, tujye kuganira na Mama Anik wo mu karere ka Kamonyi nkuko nyine yamaze kubivugamo ku Kamonyi murakomeye. Tumeze neza. COVID-19 muri yirinda neza mukubahiriza amabwiriza ya leta neza. Yego, turayirinda. Mukaraba intoki, mugira isuku, mukira mu distance mu bintu byose mbese. Wow. Ni byiza cyane. Okay, niki Mama Anik atuzaniye? Mama Anik cyangwa se Alice bazaniye ibintu byiza cyane bizakora ku mitima ya benshi, bikakomora ibikomere, bikaruhura, muri make bazana ibintu byiza. Mbere y'uko wenda tuvuga kuri kubyuzanye, ubundi Mama Anik cyangwa Madamu Alice ni muntu ki? Yabayeho gute? Arabanza twibwire neza kugira ngo abantu bakurikira Yobokamana TV babashe kugusobanukirwa umuntu ugiye kujya agaragara cyangwa ahugura akora ibintu bitandukanye nk'uko twagiye tubiganira out of camera. Urabanza wibwira abantu badukurikiye cyangwa ubasagize ubuhamya bwawe uburiwe. Alice cyangwa se Mama Anik, kuko nabwiye ndi umumama mfite abana batatu, ndubatse, nabyumvishije nkuko natangiye mbivuga. Ndi umukristo nsengera ku itorero bita Betesi Dahori Church kwa Bishop Rugamba. Ya patiranye n'Urugamba Albert. Hanyuma mu buzima busanzwe ndikorera mfite umuryango bita Ineza, mpagarariye umuryango bita Ineza Foundation. Yeah. Ikora ibiki? Ineza Foundation ikora ibintu byinshi harimo kumenya ni nka counseling ku bijyanye n'ingo abana bo mu muhanda n'ubundi ko n'ubundi ariyo byanzanye abana bo mu muhanda counseling kuba
bana batwara inda zitateguwe cyangwa se zitateganyijwe nkamenya nkagerageza gukora research cyangwa se ku ngo nkatangamo impuguro bitewe n'ikintu runaka nshatse guhuguraho ikora ibintu byinshi. Iyo uri yori research ukora ku ngo wenda ngira ngo areka bari byo duheraho kuko ntekereza nkuko wari ubivuze ko mu byutuzaniye nyine birimo ingo muri iyi minsi umuryango cyangwa ingo umugore n'umugabo abana ni ibintu biri umuntu yavuga biri gutrendinga muri iyi minsi mu ngo harimo amakimbirane mu ngo habayemo ama divorce mu ngo habayemo gucana inyuma mu ngo habayemo ibintu byinshi cyane iyo research yawe ukora ubona bene ibyo biterwa n'iki uragenda gira utuganiriza ubwo twakatangiye twinjiye mu kiganiro sasa rero ngira ngo turahera ubwo ku muryango cyangwa ku ngo nyine nkuko wari ubivuze murakoze cyane ni ukuvuga ngo ubundi icyatumye nza hano ni message cyangwa se ubutumwa mfite ku ngo message mfite ku ngo rero ni ukuvuga ngo umutwe w'amagambo turawita n'ubundi ingo cyangwa se ni ingo reka tuyite ingo iyo mvuze ingo utewumva nyine umugore n'umugabo yego bo hanyuma rero izo ngo ndavuga ibintu bijya muri banga bingahe bishamikiye kuri za ngo ari byo naje hano kugira ngo tuvugeho ni ukuvuga ngo topic nifuje ko tuganiraho yanzanye hano kuri Yobukamana TV hariho icya mbere hariho nifuje ko tuganira ku bagabo bata ingo zabo cyangwa se ku bagore bata ingo zabo icya kabiri nifuje ko tuganira ku buzima bw'abana mu muhanda ikibitera cyangwa se kubera icyo umwana ajya mu muhanda gatatu nifuza ko tugana ku nda zitateguwe cyangwa se zitateganyijwe icya kane nifuza kuvuga ku babyeyi barera bonyine kurera abana bonyine barera kurera abana bonyine kuba ufite kuba wagira inshingano zo kurera wenyine kandi umugore cyangwa uri umugabo kandi mwakabaye murera muri babiri ariko ukajya kwisanga ugasanga imurerera wenyine so icya gatanu ni ikirebana divorce ese muri mistro no kudufite divorce nyinshi hanyuma ugasanga abantu bari baza se kubera iki yariho divorce nyinshi ariko ntibarebe impamvu divorce irimo iraza hanyuma rero turareba impamvu ki ese kubera cyane aho divorce nyinshi kuko bashobora kuba bari gushakira ikibazo aho kitari hanyuma rero mvuge ku gucana inyuma kw'abashakanye karindwi ndashaka kuvuga ku biyobyabwenge ngira ngo twatangira rero n'ingingo ya mbere ngira ariko harimo izigiye wenda zihuye tuza kugenda duhuza n'urugero ariko reka duhere ku ngingo ya mbere ijyanye no ku abagabo n'abagore baturugo bati ingo zabo ya oke twagiye rero nuko ngo rero kuko nababwiye Alice naravutse mvuka nk'abandi bana wenda mpere ku gace gato k'ubuhamya wenda kugira ngo yego bigende neza naravutse nk'abandi bana hanyuma ariko nza kubona mu rugo bitagenda neza nza kubona mu rugo ni ibintu nyine ubona bivangavanze papa yagiye yagarutse tugakubitika tugasafaringa kurya bikaba ikibazo tukabwirirwa tukaburara mama kiranja ndabyibuka rugiye ajya agira gutya kandi ni mutoya agira gutya ugasanga afashe nk'ibitunguru abikaranze byonyine agashyamo utunyobwa agateye ku bugari sibyo uruvu ibyo ngibyo mubaye muri kumwe bakaba bari kumwe mukabirya bose bahari hari igihe bavuga uti nibyo byabonetse ariko iyo mubiriye ari umuhari uravuga uti buriya papi yaza kuba hari ntabwo tuba turiye gutya hanyuma rero dukurana igikomere ugasanga tubayeho turi kujya kuba mu bandi bana ugasanga ugiye kujya ugacunga nyine ko bahishije ukajya kuryayo hanyuma rero ubwo buzima tubabaye igihe kiza kugera nubwo nari mutoya twari bato jenoside irazwi kivaho birarangira byabaye byose byabaye mu gihugu murabizi ibyo birarangira ariko birangira dusa nk'aho twari twenyine kandi n'ubundi turiho mu buzima butari bwiza so
dusigara turi twenyine. Hanyuma rero ubuzima arabizi ni ishuri. Yuri mwisi birango ubuzima ni nk'igitabo. Ugenda ureba kwitegereza. Naje kwitegereza rero nkurikije nakazi nkora nakubwiye ko muri umuryango mpagarariye mura na byinshi mura na situasiyo nyinshi. Hanyuma rero naje gusanga situasiyo cyane nkunda guhura nayo ni situasiyo yo kuba umwe mu bashakanye aturuka akagenda. Hanyuma iyo yaba umugabo cyangwa se umugore iyo mpamvu niyo iza igateshamikiraho za mpamvu zose zigira muri zirindwi navuze. Muri make iyi ngiyi niyo ni umutwe. Ni umutwe w'ibintu byose biribuze kuba. Hanyuma rero muri make umugabo urambagisha umugore wawe muri simu uracyara abakobwa cyangwa se ni umugore biterwa n'uko wamukunze nuza yiwe imeze. Ushobora kuba warumukunze ari umukobwa ukamukurira ari umukobwa cyangwa se ukamukunda ari umugore kuko wamukunze mwabyumvikanyeho mukabana mugakora ubukwe. Ubwo ndashaka kuvuga ndamubanye mu buryo bwiza cyangwa se batabashe gusezerana ariko bakagira isezerano bumvikana hagati yabo ryo kubana akaramata nubwo wenda batagize ubu amahirwe kuba wenda baba bajya imbere y'Imana direct. Yego. Nubwo mu byo mu kazi nkora mbakangurira kuba gusezerana ariko ubwo urumva wamaze kumwemerera mukabyara uri umugore we n'ubundi urumvikana. Hanyuma rero mukabana mugatangira ubona umugore mwiza meze neza. Nyuma y'iminsi runaka wenda wamuzanye afite ibiro 40. Hanyuma yahagera kubera ko yanyinshi wamuhaye cyangwa se kubera umubiri wakira vuba uri umubiri wakira vuba ku buryo umuntu ashaka kubyibuha cyangwa se akananuka biterwa. Reka nawe mvuge wenda ko yabyibushye. Yarafite ibiro wenda 50 yahagera ukamuha keya ukamunezeza. Hanyuma mota zero no kubyara agatangana nka Alice akagira ibiro 85. Warangiza ugahita umureba ukabona yazanye amapartema bicece kibona ukuntu ukavuga uti oya ntabwo nshaka umugore ungana gutya ugatangira kubona ukabona mbese nta kintu kuri size yawe. Yego. Ukabona mbese ntabwo ukimukunze kubera ko wenda yabyibushye. Si byo se yabyibushye. Ukirengagiza ko kubyibuha kwe hari impamvu yabyibushye. Ni ukuvuga gutwita no kubyara hari indi misemburo umubiri ukora. Yego. Bika byamara gukora cya kintu no kosa umubiri ukagira impinduka akabyibuha yabyibuha we ntago birebaho ahubwo tuvuga ati oke njyewe ntago nkuko ariko bimeze umva sheri umva kana ubwo ntago sheri bwo ryanarangiye umva mukantaba abakana ni mukantaba umva njyewe rwose ndabona usigateye ubute usigateye ubute gerageza ukore siporo gerageza ukore siporo. Njyewe rwose reka nkubwire uko uzi na kurongo yumeze niko numva ashaka gukomeza kumera. Niba atari uko bimeze ntabwo turi bubane. Abyumvishije mu by'ukuri uwo mugore ni umuhohoteye cyane. Uramuhohoteye kuko nta ruhare yagize mu kubyibuha kuko hari n'igihe uzagenzura ugasanga mu buzima mubayemo ararya akawunga n'ibishyimbo ariko akabyibuha none ugiye kumukoresha siporo sibyo. Iyo siporo rwose ni nziza pe igira akamaro mu mubiri ariko se kuki wumva ko bigomba guhita birarabije mutware gakeya niba ngombwa mujyane muri siporo hanyuma wabona byanze ukavuga uti ngiye ntabwo bishoboka ejo ugahita ugenda wagera ndiko kutana na kandi ka byabiro ugahita uvubona ko wa mugore yataye rinye ugahita ufata ka kandi wabonye ukirengagiza ko nawe namara kubyara yambisembura yakoze byabo ndi muri Alice ubona ariko izaba n'ubundi bizakaba no muri Janine nawe abyimbe sibyo. None se uzahora ushaka uzahora gutyo ni ikibazo ubwo mpereye ku rugero wenda rw'ababyibushye hanyuma rongeye ku rugero noneho rw'abananutse ukajya ukavuga uti ngewe nkunda umugore ubyibushye urumva nkunda umugore ubyibushye. None kuko nkunda umugore ubyibushye rero ageze mu rugo iwawe bibaye ngombwa ko wenda arahageze umuzanye n'umwana iwabo yari bucuri iwabo wabuhara abakozi abyuka afata icyo abonye cyose nta kibazo afite wenda agakora ibyo ashoboye akajya kwiga akavuye akaza wenda akigira mu kazi ageze iwawe arahageze wenda ntabwo ubushobozi bwawe bungana nk'ubw'iwabo ngo abashe kubona abo bakozi yabonaga iwabo kuko yagukunze wakemera kugusanga kubw'urukundo yagukunzeho hanyuma yagera mu rugo iwawe bikaba ngombwa ko ubuzima buhinduka arabaho nk'uko atabagaho iwabo ariko uko yagukunze akemera kuba muri bwa buzima noneho kubera
gutekereza cyane ubuzima giyemo na stress z'urugo rimwe na rimwe wenda ubuzima butabari na bwiza wenda rimwe na rimwe umugore akananuka yananuka hari impamvu nyinshi ishobora gutuma umuntu ananuka ashobora kunanuka kubera stress umuteje ashobora kunanuka kubera ko yonsa uko konsa bya kubyibushya ni nako byana kunanura urabizi ko byose bishoboka hanyuma rero yarangiza ejo yananuka uti bundi nago ngiye nca kumugore kwakundi nakuzanya umeze kwakundi nakuzanya umeze niko nshaka gukomeza kumera sibyo kandi wenda mukuranuka kwawe kwe ubufitemo uruhare urugero wamuzanya utaha saa 2 uri gutaha saa 9 umuzana umubwira ko umukunda noneho uramugute uko utashye uko nzajya ntaha ujye wibwiriza wiruke ibaze kugira ngo umuntu akubone ko kubonye yiruke sibyo se hanyuma ejo nananuka utangira kumubwira ko yataye rinye atakimeze nkuko yarameze kandi bishoboka kubera uburyo cyo mufashe sibyo nubona yananutse uvuze ko igikwa cyacitse hanyuma ejo ujye gushaka wa wundi uhanye nuko ushaka wirengagize ko nawe byandi byananuye wa wundi nawe bishaka kumunanura hanyuma rero akakubwira ngo wa mugabo we ufitanye urubanza n'Imana kubera ko ubuze kwihangana hagati yawe n'uwo mwashakanye kuko umunsi ujya kumushaka wakabaye wibuka indahiro warahiye ukibuka umunsi wamwita gasheri umwita bebe ukibuka ko mu by'ukuri ibyo nugize kubivuga ukabyibuka kandi ukabizirikana ukibuka amasezerano mwagiranye rega buriya amasezerano aya masezerano dusezerana mu rusengero cyangwa se mu kiliziya aya masezerano buriya mbona ari nka accessoire kubera iki mvuze ngo accessoire nuvanga isezerano rya mbere nige na umunsi duhura twemenya kubana yego wowe ni umugore hagati y'umukobwa n'umuhungu yego rya sezerano dukora twemenya kubana nge nawe ni ryo sezerano hanyuma ibindi byo kujya gusezerana ni byiza kuko nibyo abyumvishije ariko isezerano rya mbere ni ryo nagiranye nawe hanyuma rero yuje kutangira kuzana ibindi bintu uba wabyishe wakabibuka isezerano wagiranye n'umugore we bwa mbere ku munsi wa mbere hanyuma rero nkabwira ngo aba bagabo ngo wa mugabo we ufatiye umugore ukamuhora ko yabyibuke cyangwa se yananutse ufitanye urubanza n'Imana ufitanye urubanza n'Imana banza wigenzura urebe se kubyibuka k'uyu mugore cyangwa se kunanuka k'uyu mugore nta ruhare mbifitemo ese nakora iki ucarase mu biganireho ucarase mu biganireho niba yabyibushye muganire ufate igihe mujyane muri siporo sibyo mukoreshe siporo birashoboka cyane ko no kujyana muri siporo nawe ababikeneye hanyuma niba yananutse ugira igihe umwicaze hasi muvugane ku kibazo gihari ure impamvu ari kunanuka nusanga ari wowe uyikosore sibyo se kuko ashobora no kuba ananuka kuko atakubona ashobora no kuba ananuka kuko utaha nyine bucya usiye wanda ko twageze amahirwe koronikaza bakize saa 3 ariko ubundi ugira ngo cyari ikibazo ubwo rero ubwo icyo nicyo nabwira wenda abagabo bata ingo zabo sinzi wenda ndimo nakomeza nkashamikiraho n'ibindi byose ugakomeza n'ubundi yeah hanyuma hari kukubaza gucumwa ijambo kuko ni ikiganiro cy'imuguru yeah hanyuma rero wa mugabo we uta urugo rwawe cyangwa se kuko ushaka kubura umugabo wataye urugo cyangwa se kubura umubyeyi wataye urugo byose birashoboka reka mpere ku babyeyi wa mubyeyi wakabaye wibuka cyagise wagize ugatwita amezi 9 cyangwa se amezi 9 arenga harimo n'abatwita 11 cyangwa 12 biterwa nuko nuza byagenze waba byara neza waba byarubazwe wakabaye wibuka ya mezi watwise wa mwana munda gutwita buriya kuba mama barabyumva cyane urugamba rutoroshye uraruka ugacira ukaryama ukarwara murabizi mwese kuntu gutwita biravuna none ukagerekaho kujya kubyara ushaka kubyara ubazwe ushaka kubyara neza yego ariko icyangombwa nuko wabyara neza wabyara ubazwe birababaza birababaza kuko rimwe na rimwe uziye ko tujyana kwizera ariko burya nta nubwo uzi kuri bugaruke sibyo se burya uragenda iyo ugarutse ushima Imana kuko hari benshi mujyana ntibagaruke yes atari uko hari icyo wisize ahubwo kuko ari ubuntu bw'Imana bukikuriho iguhaye n'amahirwe yo kwirera abana warangiza ugahaguruka ukagenda ukabasiga ukabasiga ukagenda abantu ukabafata ukabasigira uyu mugabo abana agasigara basafaringa n'umukozi bababajwe n'umukozi nago uriya mukozi yaje gukorera abana yaje kugira ngo agufashe akazi ko mu rugo wenda woroherwe ariko nabwo yaje kurera abana bawe rero ni ukuvuga ngo wa mubyeyi we bwo ntahereye kuba mama iyo ufashe abana bawe ukabasiga ni ikindi gikomere ubateye igikomere batazibagirwa kuko igihe cyose ntago bazigera bibagirwa ko bataye sibyo
kira kintu ntago kizabavamo igihe cyose ntago uri mwana azaguha gaciro igihe cyose uri umwana guha gaciro kuko mwaburaranye mugasangira umugate mwabonye cyangwa se mugasangira ibijumba mwabonye ariko mugasangira muri kumwe wa mubyeyi uta umwana ntabwo uri mwana azaguha gaciro igihe cyose utamumenye nk'umubyeyi ihangane wihanganiremo umurere urya ibyabonetse kuko ntekereza ko nuzaguha azaguha kuko wihanganiye kumurera sibyo uko uzajya kubwira umuntu ngo mfashanagize ikibazo runaka abizi neza ko wataye abana bizakugora ntago azaguha ariko umunsi uzafite babana burya nafite n'icyo gufasha yakigufasha rero ntamugura ababyeyi mbabwira ngo ngira ababyeyi ufitanye urubanza n'Imana ufata abana ukabasiga hari ukagenda Imana yo mwishuje kintu izakikubaza kubera ko ariko mama ngaba mama bakunda abana cyane ngakenshi abagabo nibo bata abana bakagenda mu buriya n'umugore ashobora guhaguruka gato umwana agatabana akamusigira abagabo birashoboka ko umugore ashaka kugenda ariko kenshi gashoboka kuri umugore ikizamujyana uzasanga uri umugore ntakazi afite sibyo hanyuma ugasanga umugabo wenda afite akazi none yarangiza karagasanga wenda kubana ntibiri bukundi kubera impamvu runaka bari hari impamvu nyinshi zituma abantu batabana zirahari sibyo hanyuma akavuga ati kugira ngo ejo nzapfira ahangaha cyangwa se umuntu azanyicire hano reka abana mbamusigire ngende agafata icyemezo kuko noneho kugira ngo ahagwe ubona byanze yagenda sibyo se birashoboka ariko niba unagiye bimeze gutyo gerageza ugire igihe cyo kubasura uze niba wenda ufite impungenge gushaka kugira ikibazo hariya usaba uburenganzira mu buyobozi bawe bazi ko uje gusura abana bawe bazi ko wagiye muri rwa rwo kureba abana niba ari kabisa ubonye kijana ukazane bakubone babone nyine ko ubagezeho hanyuma rero noneho by'umwihariko cyane abona bonye bata ingo bikagira ingaruka zidasanzwe ni abagabo kuko muri Imana ibarema yabaremye nk'umutwe muri umutwe hanyuma nyuma yo kumutwe rero twebwe turi imitima ni ukuvuga ngo iyo umutima wabuze umutwe ikibazo kiba cyavutse sibyo se ni ukuvuga ngo wa mwana rero we wa mugabo we ugize umutima wo guhaguruka kuko wabonye umugore wawe yabaye munini cyangwa se yabaye mutoya cyangwa se habonetse indi mpamvu ituma mutumvikanaho bikaba ngombwa kuhaguruka ukagenda birashoboka ko nabwo wagenda mu rwego rwo kwirinda bimwe twavuze za kwa kwicana bya ki birashoboka ko wagenda pe wo gutanga amahoro sibyo ariko nubwo wagenda sibyo se gerageza ukurikirana abana wabyaye kurikirana abana wabyaye hanyuma nibuze ko wasize unese kankubaze nk'ubu ngubu wa mugabo urahagurutse uragiye ufite abana batanu batandatu urabizi neza ko umugore wawe yatekaga ari ukutashye urahagurutse uragiye nk'ubwo uba wumva barabana usize ubasize he ubasize hehe ese kuki nani muwe wagira kandi muwe wagira ngo uvuge uti byibuze basubira umugore wenda kanaka dufitanye ibibazo urumva ariko nubwo dufitanye ibibazo reka basi ntunga abana banjye ari n'amaraso yawe kuki basi ugenduka umugore mureke wenda da mureke wamubonye ukuze kuko wenda mwahuye afite imyaka 33 umuhoro ufite 42 hanyuma wasanze ariho sibyo se ntawe ukubwiye wenda ngo mutunge mureke urumva ariko se bari abana usize b'imyaka 3, 5, 4, 2 n'igice n'amezi 8 bari abana kubizi neza ko umugore wayatekaga uri kutashye bari abana barazize iki barazira iki wagize ni muweze abana wabyaye rero nkaba nkangurira abagabo kugira ngo ni ukuri Imana yo mu ijuru igenda isange ahantu hose hari umugabo wataye umugore we wataye urugo mu yandi magambo agata abana ni ukuri nubwo atamenya bara wa mugore we ariko yibuke ko yasize abana inyuma kuko ari n'amaraso ni ukuvuga ngo bari abantu babiri umugore n'umugabo barimo barakura barimo barasaza ariko bari abana barabyiruka ese ubwirwa n'iki kuri mwana wirengagije atari weje uzakugirira neza ese ubwirwa n'iki kuri mwana wirengagije ejo ataza perezida cyangwa minisitiri cyangwa depite cyangwa iki kindi sibyo se ese ubwirwa n'iki kuri mwana wirengagije ataza mucuruza ukomeye byaba biteye agahinda ejo uhuye n'umwana wawe ntuzanamumenye sibyo kubera ko wavuye mu rugo ukagenda ejo bikangoma wanda ko ushaka kuba warwara ari dogiteri hano runaka bikangoma kwa gutransfera ugasanga ugiye kuvurwa n'umwana wawe ntunamumenye byabiteye agahinda warangiza ugakenera kumwibwira kuko wumvishe izina ukumva wararyise ugasanga n'umwana wawe biteye ikibazo biteye ipfunwe ugatangira kujya kwiyagisa ikizambabarira barabyara inyoko barabagore baragowe ibibazo byose ni ba nyina ibibazo byose bivuze ni ba nyoko ni nyoko ntabwo bakitwashe ari n'inyoko babyumvishije
ubwo rero nkaba mubwira abagabo rwose aho muri munyumva yaba uri uza uranyumva none cyangwa uzankuri cyane ikindi gihe n'ukuri niba waragize umutima wo guhaguruka mu rugo rwawe garura umutima ndagusaba rwose nkwinginga girira abana wabyaye ubagaburire ariko ngo hari ukuntu umugabo ashobora kuva mu rugo ataruvuyemo eh birashoboka uvuga ku akajyana umutima birashoboka akaba haradahari absent mind yes uvuga ngo haradahari yego nabyo birashoboka birashoboka iyo bigenda gute buriya ni ukuvuga ngo ashaka kuhataha ariko umutima ntawo hari sibyo se yes umutima ntawo hari akaza rwose akanaguhahira pe urumva akanaguhahira ariko agahaha ariko nyembye ita kwicura umuntu kurwara nkinda kandi biriya biriya ndaza kubereka kimwe cyo mu bintu bituma abantu biyahura abantu biyahura ni ukuvuga ngo icyo kintu kiri mu bintu bituma abantu biyahura cyangwa se kikaba cyatuma umwe agira depression sibyo ugashiduka agize agenda kenshi ariko muvirimo kwiyo cyangwa se gusara cyangwa se umutima na diabete ko ni indwara zigenda zishamikirana aho bitewe n'ikibazo runaka wagize ni ukuvuga ngo birashaka ko umugabo ashaka kugira gutya akaba ari mu rugo ariko atarurimo akageza rwose ni ukuri akanahaha stock nyinshi cyane firigo ikuzura inyama ikuzura inkoko ikuzura amafi bikaba biri aho ngaho sibyo ni ukuvuga ngo ariko ari byo gusa nyine nibyo na minero barakayishyura ariko akibagirwa kimwe cyonyine kimwe ugiye kumpaza ngo nigice nuko ngo byo ni umwe n'urumva birumvikana nyine turagikubaza ni igice ni ukuvuga ngo okay birashobora kashaka kuba yahaha akamenya ibyo byose akamenya inshingano ze ariko yarangiza akamenya inshingano imwe atubahiriza kandi ariyo yahagurukije uriya mugore wabo cyangwa se umukobwa iwabo ntayubahirize byanze bikuze cya kintu kizabyara ingaruka runaka umugore naramuka agize amahirwe yo kukihanganira sibyo najya mu rwo kukihanganira kubwo uko yanze gusenya ndavuga ati ntasenya nkisigira abana nkagira gute bizarangira umugore kwihangana ubwo ndashaka kuvuga ngo yari umuntu ubashe kwimanaginga cyangwa se kwikontrola azamuca inyuma azamuca inyuma iyo ni ingaruka imwe ushobora kubaho mu kugira ngo uhame ikintu cyo guca inyuma yego icyo kintu watsimbye ni igice icyo natsimbye rero okay ni ukuvuga ngo imibonano nayo bashakanye imibonano mpuzabitsina bashakanye ubyumvishije icyo kintu rero ni ukuvuga ngo niba uhaye ugaburiye umuntu ukamukora ibishoboka byose icyo kintu kikabura wirengagije ko ari icyatumye ava iwabo buriya ashaka kuza akarya ibijumba akarya ibiryo bidafite 12 pe sibyo ariko wamwereka ko umukunze wamwereka ko muri kumwe wamwereka ko mu by'ukuri shari ihangane turya gutya ariko jo bizagenda neza ihangane buriya bwo turi abana beza umugore w'umutwa yigacya biremera sibyo ihangane shari ndagukundura bizi tumeze nabi krize dufite urayiza ariko ejo bizagenda neza rero ihangane sibyo turya ibi ngibibonetse warangiza ukagerageza ndo mbaraga nke ufite cyakintu kakimukorera kandi kakimukorera ku buryo nyine anezerwa sibyo se ku buryo anezerwa no kuri kira kintu tuvuze mu rugo ntago cyabamo urumva ariko rero noneho uruwa mugabo ashaka kubikora gutyo akamugahahira akajya gutesha cyo ntagikore bivuze ngo abafite handi hana gikora sibyo se yatafite ikibazo ashaka kwafite cyose cy'uburwayi wenda runaka kitaramenyekana iyo atari cyo cy'uburwayi ntabe stress y'akazi ariko abari stress y'akazi ntago ihoraho hari igihe yagira wenda n'ikiruhuko akabikora wenda kigiye cyo kukicuruhuko ariko iyo atari stress y'akazi ntawe uburwayi ugafite handi hana cyo kibazo byanze bikunze rubwo nuvuga ngo uburi absent mind mu rugo ubu hari udahari nuvuga ngo barutaye kandi ukaruta ururimo ibyo rero nuvuga ngo bigira ingaruka cyane ko wa mugore utazabasha kubyihanganira azakurikizaho iki azakurikizaho kugira akagahinda gakomeye hanyuma bamwe barushye imitima bariyahura sibyo bariyahura hanyuma ukomeye umutima ntiyahure uzasanga afite ikibazo cya diabete n'umutima kubera ko ngira ngo uri we diabete sorry umutima kenshi na kenshi uzasanga bigendana na diabete byanze bikuze ni indwara zigenda zishamikirana kubera iki kubera ko hari icyo bita balance emotionnelle yabuze wa balancing nuza emotions yabuze wabwira kuko niba uri absent mind mu rugo atakubona no kuganira bizaba gakeya kandi naje gusanga mu rugo ikintu cyitwa ikiganiro
niyo kintu gikemura ibintu byose iyo kiganiro cyabuze rero urugo ruba rwasenyutse hanyuma rero kuguta kugusiga abana cyangwa se guta ingo umwe akisanga arimo kurera wenyine ni ukuvuga ngo ntago byari bikwiriye ko umugore afata inshingano yo kurera wenyine kandi ugiharukira umugabo utarapfa sivyo kubyumva ni ukuvuga ngo uyu mugore yakabagira inshingano yo kurera wenyine igihe wapfuye none se kuki umwishinga inshingano yo kurera wenyine kandi ugihari wamufashije kabone niyo haba hari impamvu yatumye wenda mutabana sibyo ariko menye abana kuko namaraso yawe namaraso nge niko mbyumva ku rwange ruhande hanyuma wenda w'umureke da mugiye wenda utegereje wenda ko mwiyunga cyangwa utegereje wenda ko amategeko akora ibyo agomba gukora ariko menye abana ni ukuvuga ngo wa mugabo ufite urubanza wowe uri aho ngaho ukarya ugahaga utazi uko umwana wawe yaraye ni ikibazo ni ikibazo njye negeze kujya mu muryango umwe mu minsi ishize ndagenda mpageze yari umumama w'inshuti yanjye ahantu rwose ubona utanatekereza ko harimo n'ikibazo twe twari tuzi njye nari nzi ngo umugabo ari mu kazi njye niko nari mbizi hanyuma rero njye nari nzi ngo umugabo ari mu kazi noneho mbona amaze iminsi namubona ngira amatsiko ba urubona amaze iminsi n'uwo mumama hanyuma ariko njye nkaba nari nzi ngo kuko nyine abagore tugira ikintu cyo guhisha batabimenya bakanseka ese namenye ko umugabo yantaye biragenda gute uru araceceka nta kazi yari afite muri iyi korona urabona ko hari utuzi twinshi twagiye duhagarara hanyuma rero nawe ari muri abo ngo bahagaze noneho ndavuga ko wasura kanaka ni nk'Imana yabikoze noneho mpageze ndagenda ngezeyo nsanga nyine inzira afunze ndamuhamagara ku ifone arambwira ati turahari turi mu rugo nta kibazo ngwino ndinjira mu kuhagera rero nsanga bari mu nzu nsanga bari gukoroga amakara ivu ry'amakara uraribona ivu ry'amakara yaba kumwe urumva amakara reba bya bindi byamye bisigara bamena hanyuma yafataga rya ivu ry'amakara afite abana batandatu afata akoroga nyine bingana n'ibikombe bitandatu amaze kubikoroga hanyuma asanga biteretse ku meza arimo agiye gutangira isengesho asanga ngo mana ibi bintu ni amaraso yawe amazi tuvangishije ni amaraso yawe aya makara ashyizemo ni umubiri wa Kristo ubwo abana wanjye bari bubinywe ntibagwingire ubwo abana wanjye bari bubinywe ntiyagira ikibazo bazagira ntagira umuntu uhanze ubabona mana uduhishe ubyumvishije hanyuma ntabwo agomba kubimisha kurumva ahantu umuntu umenyeranye ahantu usanzwe ugenda inzu yose uyigendamo kandi ahantu batetse burya ntibazakubeshya urahabona ntibazakubeshya ahantu batetse urahabona nakoze iki yabuze uko anyihisha arambwira rwose ibi ntibikize none se mufite icyo kibazo uyu ni umuti se arambwira araturika ararira arize ndamubaza ni igiki mbwiza ukuri arambwira ati uyu ni umunsi wa gatandatu dutunzwe n'ibi bintu uyu ni umunsi wa gatandatu dutunzwe n'ibi bintu ndamubaza nonese kubera icyo utavuze arambwira ati Alice urabizi ko nihaye nabuze icyo nakora nashatse kwiyahura nsanga ndaba nibabarije abana kuko se ntawe uhari nubwo nahereye umunsi niwe nkubwira ngo ari mu kazi ntabwo ari mu kazi yaragiye yadutaye abyumvishije rero nkubwije ukuri no gushoboka nk'inshuti yanjye uyu ni umunsi wa gatandatu harimo umwana w'imyaka itatu ndamubaza n'ubuse n'uyu arabinywa arambwira ati reka da ati nta nubwo tubinywa mu gitondo saa tatu nijoro ati kuko byashira tubinywa nijoro gusa tugiye kuryama kugira ngo turebe ko byakwicuma iminsi byibuze bimare n'ibyumweru na bitatu ati kuko nimba mu gitondo nkabaha nk'igikoma nkabaha saa tatu nk'ibiryo nkabaha nijoro birashira abyumvishije rero nafashe icyemezo cyo kujya mbikorwa nkabaha nijoro nkabisengera ati kandi ni ukuri atabona asa nk'ikintu abantu bange babaye ubyumvishije hahandi akantu ubona akagenda kabona amaguru arimo aritega ukuntu ndabireba ndababara ndavanga umwana kubera iki ubuzima ushobora kwemera ko ubuzima bubaho numva ndababaye numva ndakariye ikiswe abagabo bose numvisha mbanze ndavuga ngo ubusa uyu mugabo nkurikije uko nari muzi ni umugabo mwiza uri aho ngaho ugishongore ufite inda mwiza nyine ugenda n'umodoka ubyumvishije mpita ntekereza ukuntu umuzi ndavuga ngo uragenda akajya muri resitora akavuga ati ndashonje mugire vuba vuba wenda mu nzanire mva wowe uhita ngwino hari iki mpita nimajyanye ubwo ari kuri bifu ari kuri ntuza ari kubaza ndibaza ubu aragenda akabikora akicara se akarya agahaga atekereza aho abana basigaye hano ndavuga mani ni ukubera wakoze ku mutima we byibuze akajya n'umutima w'impuhwe abyumvishije agenda akarangishe
mbura icyo gukora bintera umutima urumva niko kazi n'undi nkora wo kuvuga ngo okay ahantu hose nzi hari iki kibazo harimo ahantu nzi harimo urugo rutarimo umugabo ngiye gukora urugendo shuri rwo gusura nafashe icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye gusura izingo noneho singira umuntu eguza nkagiye ntunguye ajyo ntunguye agenda nka samoya aho ngaho byaje kurangira gute aho ngo byarangiye nafashe amafaranga nari mfite mu bushobozi nari mfite ndabafasha mpa ibyo nshoboye bararya hanyuma ngerageza nyine gukora ibishoboka nkuko nakubwiye ko mpagarariye neza foundation n'ubundi nibyo dukora turagerageza turamufasha ariko ntago bihagije urabyumva ntago babihagije hanyuma muri make n'umuryango ubayeho nabi kandi umugabo yaragiye nyine yaragiye hanyuma harimo umwana w'imyaka 3 handi umwana ubone ko abana maguru atangiye kujya gucya gusa nkasobana imbavu umwana umureka uko ni imbavu urazibara ariko afite abana bihangana naje gusanga imana sanga imana umukozi w'umuhanga harukuna imana izikajya mu bana ikaba briefing ntabwo ushaka kumenya ko bafite icyo kibazo nanjye kubimenya nuko nabinjiranye hanyuma rero nubwo navuze nti okay kumbe burya ipanga tubona nuko bimeze birashoboka ko umuntu ashaka kumara iminsi 6 atunzwe n'amakara bintera ikintu ku mutima ndababara narize amarira adasanzwe ndabyibuka ndavuga imana kubera iki noneho uko nsenga imana ikambwira genda menya indushyi menya abakene menya imfubyi ikampushinga fata rero sasa urugendo noneho nuko ngo ngiye kujya matungura ahantu hose nzi hari iki kibazo cy'umugabo utari mu rugo ntawe nigeze nteguza ntawe nateguje nafataga umwanzuro ubwo mvuga nimvuga abagore abagabo bagiye bari bonyine natunguye n'abagabo kuko harimo n'abagabo hari imiryango nzi nk'ibiri nayo irimo abagabo bonyine abagore batoye abagore bagiye n'abana bagasiga abana n'umugabo rero iyo miryango yose nagerageje kujyamo ntunguranye ntawe nigeze nteguza hanyuma nkagenda aho nkomanze bakabandaje saa 12 sibyo nibyo nakubwiye ko urugo rutari byanze bikunze urabibona kareba iyo ushaka kumenya amakuru uragenda ukinjira ahantu hose cyane ko ari igihe usanga nyine ari ahantu ubuzi ukinjira ahantu hose cyangwa se ukamutungura ukabibona byanze bikunze urugo rwacanye urarubona niba zakubeshye aho nsanze bamaze iminsi 3 batarya ibiri abatunzwe n'igikoma gusa kidafite isukari abatunzwe n'icyakawunga gusa abarya saa 10 uyu munsi bakazajya kurya musibe ejo gutyo ndabireba ndavuga mana oya reka mpaguruke mvugire aba babyeyi n'ubundi nibyo nkora mu buzima busanzwe ariko noneho reka ngire icyo nshyiraho noneho mpaguruke njye kuri social media mbivuge ahari wenda n'umugabo wabyumva yaragiye aragira impuhwe wenda natamenya n'uriya mugore yataye ariko amenye abana be reka mvugire imiryango ndatabariza iyi miryango ndavugira aba babyeyi ndavugira aba bagore bataye abagabo bakabasigira abana ntabwo mvuga abagabo gusa n'abagore baragenda ni ukuvuga ngo muri make isi yose ikibazo kirimo niyo mpamvu rero nafashe icyemezo cyo kuvuga ngo reka mpaguruke mbivuge ahari wenda aho umuntu ari aragira impuhwe agaruke amenye amaraso ye kuko ari n'amaraso yawe wirengagiza n'utayamenya ejo uzabura icyo gikomeye ufite urubanza rukomeye imbere y'imana ubwo uzaba wari uzi ko ugiye kujya mu ijuru wahagiye ugasanga abana barakwitambitse hari ikindi kibazo ibyo rero naje gusanga bibyara ingaruka nyinshi kuko nakubwiye ko umutwe w'ikiganiro dufite ari ingo cyangwa se abagabo bati ingo cyangwa se abagore bati ingo naje gusanga ibi bintu bigira ingaruka ziteye gutya ni ukuvuga ngo aba bana ntabwo uzafite umwana utariye umubwira kujya ku ishuri ubu se uzafite umwana umaze iminsi 5 umwohereza ku ishuri nareka 5 namara 2 niyo waba uri umubyeyi w'ikigoryi uyu mwana wamwohereza ku ishuri yakwikubita hasi nawe bakakubona bivuze ngo uyu mwana wagize iki kibazo cyo kurya mu rugo ntabwo yiga ava mu ishuri ni ukuvuga ngo uyu mwana amara kuva mu ishuri abandi bazajya kwiga basigaye yirirwa muri karitsiye azereramo nataha kabiri ntarye azavuga ati singiye gupfira hariya kugira ngo nzapfire hariya ngiye mu muhanda njye ntoragura ibirayi abe mayibobo abyumvishije narangiza arava muri rwa rugo ahunze inzara kubera harimo umwoko z'icyuho urugo rugira icyuho wa mwana agiye kuba imbobo kugira ngo abashe kurengera ubuzima bwe hari umwana ugenda agatoragura ibirayi akazanira iwabo
hari n'ugenda giye yeye harugenda giye harugenda giye harutaragora kazanira nyina terwa n'ubura n'abanda afite hari n'ugenda giye ubwo aho ni ku muhungu hanyuma ku mukobwa tugiye kureba ngo se izi ndatateganyijwe twirirwa turi kurwanya turi kwirirwa tuvuga ngo inda zitateguwe ngo mu bana babangavu ngo ziri kuva hehe nta handi handi ziri kuva urafata umwana tuvuga wenda ashaka ko ari nko mu gatatu secondaire arimo kwitegura kwerekeza muri cya leta cyangwa se mu gatandatu ukamubwira rero kanaka wenda tuvuga wenda ko yitwa wenda Jeanette Jeanette dore mu gatatu nta wamenya ihangana ugende uje kwiga se byose wenda je imana izatugira neza wa mwana umwohereje amazi iminsi itatu atarya iryo shuri aragenda ryige nukuvuga ngo nahura n'umuhungu kumushuka biroroha kubera kana mushu nanuka mushukisha ibintu bigoye aramushukisha na igikombe cy'amata cya turuwasa n'amandazi abiri 500 agatagura uruhinja umwana wa senkis ikibazo wabyumvishije kubera iki umwana avuga ati n'undi byose nibuka icyanditswe kimwe kiri muri Bible hano igihe muri cya gihugu baryaga haraje inzara batangiye kuryana bari batangiye kurya abantu hanyuma ngo hari abantu barafite ibibembe barabicaraga kunoza basabiriza baravuga ati twumvikane rero doranga batangiye kuryana kandi twega tuzarya abantu twerega tuzaryana none nubundi nituguma hangaha turapfa sibyo ikiza muze twambuke tujye hariya sibyo wenda dushaka kugerayo tukagira ubuzima sibyo kandi nidupfa byose ni ugupfa siri kubyumva nidupfa byose ni ugupfa none muze tugende sibyo kugeza igihe imana yacirinze inzira bigenda neza icyo kinzara gikemuka hariya sibyo uyu mwana we rero umukobwa arareba ko ati inzara maranye iminsi itatu ngiye ku ishuri kuko ndatekereza ko umwana umaze iminsi atarya ntago wamwigisha ngo yumve ntazagira umuntu kubeshya sibyo se noneho numuha 300 y'amata na 200 n'amandazi abiri azavuga ati n'ubundi ntihahanda ubuse ko inzara nyinshi byose ni ugupfa byose ni ugupfa sibyo se byose ni ugupfa byose ni ugupfa narangiza agire gute akwemerere uriya mwana ari uzasanga adafite ubumenyi buhagije byibuze ngana kubwati wenda twiyaranje twiproteje ugashuduka umwanduje igihe wenda usanze wenda ushaka kuba urwaye cyangwa se ushaka kuba ufite ukamutera niyonda cyangwa se ubundi burwayi ufite se byose hanyuma 500 hagiye kuva mu mwana uje guhangayikisha igihugu ubanze ko umuryango yari arimo nta bushobozi bwari burimo byibuke neza ko yari amaze iminsi atatarya noneho 500 mbese ni igishoro avuye mu mwana wa mwana arajya he ikibazo umuryango w'umukobwa ntiwishoboye yabitewe n'ubundi n'inzara aha n'inzara hanyuma wa musore umunsi azamye katwite azabwa twumvikane nta gahunda yo kubyara twadufitanye nawe ibyo ntubimbwire sibyo singe wa mbere wemereye uyeranje hanyuma wa mwana ubwo aje kuba ikibazo mu muryango kuko aje atateguwe n'ubundi imbere ubwabo ntibari bariho noneho haje mu ndi mwana wa mwana baragenda bite arajya mu muhanda byanze bikunze ubwo we ntagiye mu muhanda hanyuma rero uyu mwana w'umukobwa ubwo hari ikindi kindi nashatse kuvugaho wenda nubwo nta cyanditse hano kivuga aha yes niho gishamikiye nacyo noneho wa mwana w'umukobwa numva ko umwana agiye mu muhanda ubuzima bwawe ntibukomeje hazakurikiraho ikiriho sasa azari avuga ati rero twumvikane ubuzima mbayemo burananiye sibyo noneho kugira ngo mpfire aha ngaha reka nkwereke ngiye gushaka mu byukuri yagiye gushaka bitekerejeho oya yabitekerejeho ntabwo yabitekereje none se yakunze ntabwo yakunze agiye gushaka kubera ibibazo agiye gushaka ahunze ibibazo nuvuga ngo agiye gushaka ahunze inzara agiye gushaka kubera ibibazo biri iwabo hanyuma rero wa muhungu azavuga ati cyane kuri nagukunze wambare tukibanira azavuga ati nuko nta kibazo ariko mu byukuri ntabwo amukunze agiye kuko afite icyo ahunze inzara ahunze intambara zi mu rugo wabo si wa atashaka kuba ahunze induru ziri mu rugo ziri hagati ya se na nyina ku bakibana ashaka kuba ahunze ya nzara twavuze cyangwa se akaba ahunze ibi byose nyine ibyo byose hanyuma aragiye gushaka ashatse umuntu adakunze aragerayo yaranzi ko ahunze nagera asanga umwana umurongoye tipe umurongoye nawe iwabo bamarwa iminsi ine batarya agize amahirwe abanyakazi k'ubuyede cyangwa se kizamo cyangwa se ikirakantu runaka cyo gucuruza umuntu ahembwa taranti 30,000 cyangwa 40,000 ahise abona akize
yarangiza ati ngomba kuzana umugore agataza n'umugore noneho naza n'umugore imibare ziyongera azamo kwishyura inzu ubundi imbere baga muri gato abantu gato bayibonamo arabasara nk'icumi noneho birango ko nase gataza baramo n'umugore oya birango akagishaka inzu ye yego hanyuma nagenda 40 yose azabo kwishyura inzu bazarya iki hanyuma wa mukobwa byabe ndi yabonaga yagiye guhunga kuri wa musore ikibazo kizavuka nikimara kuvuka azavuga tubaze n'ikindi ahantu sinahaba sibyo harava miki divorce noneho ngiyewe nabongera kuganira nabo uramugana uti mbabura umugire ni igiki kiguteye kuva kuri wa mugabo ko nabonaga gukunda hari iyo usanga umuhungu anamukunda ariko ikibazo kikaba ubukene ko nabonaga gukunda bigenze bite agate kubwanga reka nkubwize ukuri rwose yesi mukunda kubera ko ntabwo yamukunze na mbere simukunda none se ni gute washatse umuntu udakunze yamushatse azi ko ari ubuhuye njye ngira amahirwe yuko banyisangaho urwa kwakazi nkora banyisangaho barambwira ariko nkubwize ukuri urabizi yego njye rwose iwacu twari tubayeho gutya ndangije mushaka kubera impamvu runaka mu by'ukuri rwose pe ntabwo nigeze mukunda sigeze mukunda rwose reka nifuze kubashyira umutima wanjye reka nigendere bugakabaciyeho iyo si divorce c'est divorce ikabivuyemo ivuyemo kubera iki ivuyemo kubera ko hari umuntu wagiye gushaka ashaka umuntu adakunze kwa ko hari ikintu yahunze kandi ntandaro yavuye hejuru ruhande twahereye ibyo nangiye urumva wa mugore cyangwa wa mugabo wataye urugo niho ntandari urumvigorane ateje ibibazo ateje abana mu muhanda divorce hanyuma rero wageza kuri divorce hose ndukwenda bibana bivanga noneho rero ya divorce ndino hafi kurangiza tafi kurangiza n'umurambirwe noneho urumva ikibazo ya titre twahereyeho wa mutweho hejuru twahereyeho umvisha ibibazo komeje hanyuma babana babyawe na wa mugore sasa wakoze divorce twibukiranye ko bagiye mu muhanda babana rero bageze mu muhanda kugira ngo bakunde gushobora ubuzima bw'umuhanda ajya hayi kugira ngo ajye hayi abe nk'igikoko abe igisimba abantu bose bamutinye ari droga ari yahoze ibiyobyabwenge uriya mwana nyiwe ibiyobyabwenge si uko abikunze naga ari uko bimuryoheye ahubwo ni ukugira ngo amenyere ubuzima yinjiyemo namara kwinjira ubuzima bw'isiti abumenyere arya umwanda kujya kumukubita bigucange kubwira bya bigambo byose by'ibiteme biterekeranye mbese ni doroga imwinjira mu muhanda neza wabyumvishije namara kumenyera neza arabibandi aramujura none se azatungwa n'iki aziba azakora umufuka hanyuma birangira habayeho bino bigo turi kujyanamo abantu ngo iwabanga igitagata ngo gikondo ngo hahandi hose zibirwa twara abana b'inzererezi sibyo se tutirengagije ko nabo abana b'inzererezi uyu mugwe namara kuva kuri uyu mugabo sibyo hari igihe azasohoka hanze ubuzima bucange avuga turaze n'ikindi ngiye kuba indaya byose ni ugupfa sibyo se byose ni ugupfa ngiye kuba indaya ahita ajya kuba indaya namara kuba indaya ejo gihugu kizatangira kurwana gishyiraho polisi nyinshi cyane kujya kurwanya iki indaya ejo gihugu kizasohora amafaranga kiri kujya kurwanya iki ba bana binjiye mu biyobyabwenge kuba bikuriyemo n'abagabo banabyaye ba bandi bari abana bateye inda ba bandi barabyinaho sasa ni sheni sibyo se noneho bakoze umuryango wawe mu muhanda sinzi uri kubyumva babana b'abahungu bagiye ku muhanda babana b'abahungu bavuye muri rwa rugo n'ababakobwa baragiye bahora none barakuze bateretanye bateretana nabo barabyara bakoze indi miryango hari babyaye mayibobo zindi z'ejo hazaza ni babandi usanga hehe mu muhanda muri ruhurura imvura yaguye ngo yabatwaye sibyo hanyuma aba bana cyangwa se ibiyobyabwenge bizatwara amafaranga menshi cyane igihugu cyacu bikidindize kuko hari amafaranga azajya kurwanya bya biratakagombye kujyayo yakabaye ari gukora ibikorwa by'iterambere ibikorwa bidindira by'iterambere kubera iki ko amafaranga yagiye kujya kurwanya bya bintu wabyumvisha ko umuryango deja wavukiye mu muhanda hanyuma rero ubwo ni ukuvuga ngo ibyo bintu ni ikibazo gikomeye mama umuntu yakwibaza ahangaha harimo irihe somo ku mugabo ku mugore uri kureba iki kiganiro isomo no ku mugabo cyangwa se ku mugore uri kureba ikiganiro ni ry'uko yakwihangana cyo cya mbere navuga yakwihangana cyane ko iyo bajya gusezerana avuga ati tuzabana karamata tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa se Kristo agarutse ubwo ndavuga ku basezeranye ku bataragiye wenda imbere ya padiri cyangwa se imbere ya pasiteri cyangwa se mu murenge babisezeraniye mu cyumba hagati yabo
bajya amagambo banaza kubeshya bajya amagambo basezerana sharenza ukunda karamata umanda ukunda n'ukuri naguha n'isi buriya rwose n'ukuri ngewe yurize ndababara y'amagambo zose babwirana sibyo hanyuma rero wakabibuka amagambo mubwiye meza ukongiye ukayibuka sibyo kuko bareka nkubwiye birashaka ko umuntu yakosa pe sibyo ariko ntiyabura n'ikiza yego washaka byibuze ikintu kiza barize kugukorera ukakimwibukiraho wamara kukimwibukiraho ukibuka abana wasize none uriya mugore niyo utamutunga cyangwa se uriya mugabo niyo wenda mutasubirana ariko ukagira inshingano z'abana wasize sinzi na muri kunyumva turi kubari kubyumva cyane ukagira inshingano z'abana wasize ukabagaburira kuko uyu mugore utaye wenda mwahuye we arakuze nawe mwahuye ukuze we mureke rwose nta kibazo mureke ariko saba abana urabaziza iki rero wa mubyeyi we wa mugabo we urimo kunyitegereza arimo kureba ikiganiro cyasa n'uzakireba nakubwira ko wakwihangana n'igihe habaho ikibazo gituma utandukana n'umwashakanye ugakomeza kumenya inshingano zo kurera abana ntuharire uyu mubyeyi kurera wenyine kuko biravuna ikindi bitera igikomere uyu mubyeyi niba hari ikintu nabonye gitera igikomere n'ugutabwa n'umwashakanye gutabwa n'umwashakanye ni ukuvuga ngo harimo ingaruka abagore bamwe na bamwe badafite umutima wo kwihangana bariyahura abatiyahuye bahinduka basinzi ugahura n'umuntu yivugishwa cyangwa byarangiye kumva bwahe nataye umutwe ni muzima ariko ataye umutwe wabyumvishije ubwo abone bamwubwiye noneho abandi bagore birabarenga byamara kubarenga kubasambanya biroroha kuko ntago uzambwira ngo umwana wanjye ngo amaze iminsi itatu aryamye iyo umuhaye bibiri arayakorera bibiri arayakorera atitaye ngo uranduye atitaye ngo ntiwanduye hanyuma rero iyo umaze kumuha bya bibiri umutera undi mwana uza kwiyongera kuri babandi yari afite ubwo urumva bawe umuzigo ku gihugu kuko mituweli niba atabasha kwishyura mituweli y'abana wenda batanu akubiseho umwe ejo azakubitaho undi gutyo noneho se azashaka kwishyura mituweli z'abantu icumi rero nkaba nagira inama ababyeyi cyangwa se abagabo bata ingo zabo kwihangana n'igihe habayeho impamvu ndabona kwihangana cyo cya mbere nabakonseya kwihangana byanze nabakonseya cyangwa se nabagira inama yo kumeza kumenya amaraso basize inyuma cyangwa se abana babyaye kuko nizo mbaraga z'ejo hazaza nizo ngufu z'ejo hazaza nizo ngufu zawe z'ejo hazaza nizo mbaraga zawe z'ejo hazaza uriya mwana niwe uzaguhagararira igihe uzaba utagihari kuko umunsi uza wapfuye bazasiga banga uriya mwana ni mwene kanaka sibyo ariko iyo ubikoze ukagenda kenyege ubaye ikigwari ubutsinzwe hanyuma rero nkasoreza ku kintu cy'abagabo bari guca abagore babo inyuma cyangwa se abagore bari guca abagabo babo inyuma ni ukuvuga ngo iki kintu kireze cyane mbese byabaye nk'icyayi mu gitondo biba nk'ibiryo saa sita biba nk'ibiryo nijoro niko mbibona si byo se ariko ibi byose birava mu kutanyurwa niho hava gucana inyuma kutanyurwa wa mugabo we nakugira inama yo kunyurwa n'uwo washatse nawe wa mugabo ukanyurwa n'umugore washatse si byo nawe mugore mbese mu mwese umwe anyura undi hanyuma rero sinzi wenda ku kintu cyo gucana inyuma niba wenda nazagaruka undi munsi tukagivugaho nkagaragaza impamvu ese bigenda gute niki kibitera tukavuga ku kintu cyo gucana inyuma wenda nazagaruka kwacyo tukakivugaho ariko icyo nasaba ni cy'uko iyi miryango yagerageza kwita ku nshingano zayo kwirinda ibi byose navuze ahangaha hanyuma rero ngarutse kuri ya miryango nababwiye inywa amakara hari umuryango bwe nasuye babandi bose nagiye nakubwiye ko mpagarariye umuryango neza foundation nkuko nabikubwiye dukora ibikorwa nyine mu bushobozi bwanjye wenda wambaza se ikora gute nibyo nangiye kubaza uwo muryango ukora gute ubugirwamo n'abantu bameze gute uyu muryango rero neza foundation ni umuryango nakubwiye uburyo kinabayeho nakuruye amateka y'ubuzima bwanjye ndeba ukuntu nagiye mbaho dufashwa n'abantu tuba tujya kubera abantu kubera ko nyine papa nawe hari uhari yagiye ndeba ukuntu ndabyibuka shamana ugira neza muri make twagiye tubaho nyine n'ubundi buhamya n'ubundi buhamya ubwo mbyibutsa ubwo byaba nibuza nkasanga se nabivuga igihe cyagiye ariko
twagiye tubaho dufashwa n'abantu tukarya tubikesha abantu kubera ko papa yagiye bituma nawe ugira initiative hanyuma rero genocide raba birarangira ariko cya kintu ntabwo cyamvuye mu mutwe ntabwo cyakiva mu mutwe hanyuma rero ndavanga mana ubwo ngiriye neza ukama ku buzima ubwo ngiriye neza ukama imibereho nange nzamenya abandi nzamenya abantu bashonje nzamenya indushye hanyuma rero Imana iranyumva ibyumvishije uko ngiye guseka kambira ngo menye ifubye menye indushye menye abakene uko ngiye guseka Imana ikambira gutyo hanyuma rero njangira ishyaka ryo kusura abana bo muhanda aganira nabo njangenda arigiye ntemberera ku mastasiyo ya polisi andi bafungiye aganira nabo mu mazi igihe kinga n'icyo uyu muryango mu butangiye bo uyu muryango tutangiye tumaze igihe kitari kinini cyane kitari na gito hanyuma rero uyu muryango ntago nakubwira ngo ugizwe nande nduvuga ngo umuntu wese ufite impano yo gufasha nawujyamo umuntu wese ufite impano yo gufasha wabayeho nkuko nabayeho wakuze nkuko nakuze wakuze babayeho kuri mana afasha cyangwa se barya kubera ko abantu babahaye umuntu wese mbese muri make ari muri uwo muryango ari muri uwo muryango okay reka noneho tugusabe uratanga nimero za telefone abantu bashobora kukubonaho bashaka wenda kuri kujya bafatikanya nawe mu buryo butandukanye harya abantu bafite bashaka gufasha bakabura aho babinyuza ariko wenda utanze nimero za telefone byatuma bashaka kuba yakujoininga cyangwa yabumamburi nyine wo muryango cyangwa yagira icyakorera mu bamwe muri abo bantu baba bagiye bababaye nk'uko wagiye ubivuga yakubasha kukunyuraho ubundi ibintu byose bigakomeza tugakomeza kubaka ubwami bw'Imana ariko tumenye yuko Imana burya ikorera mu bantu ibintu byose umuntu ategereje ababitegereje mu Imana yamubwiye burya nta kintu cy'Imana yakubwiye kitazasohorera mu bantu ndabizi cyane ngira ngo watanga nimero za telefone wenda hari icyo tunashyi nakongeraho no kuvuga ngo mfishingiye kuri iyo miryango nakubwiye iriho muri ubwo buzima n'imiryango nabaye mpisemo ibiri nabonaga iri ibabaye cyane iriho ngo yo tunzwe n'amakara mitra tuba tarya okay twagerageje uko bishoboka ariko urabona mbese hari igikenewe rero twari nateguye igikorwa cyo kuba twagira uwakorwa ku mutima n'iki kiganiro tukoze twe twateganyije ko itariki 30 ejo bundi z'ukwezi kwa munani aza ari ku cyumweru twazabashakira ibyo kurya ndetse n'imyambaro ko nabonaga abana bambaye ubusa n'imyambaro rero uwakorwa ku mutima n'iki gikorwa cyangwa se wenda kuri iki kiganiro kumva nawe yabayeho nk'uko twese twabayeho nawe akagira umuhate wo kuba yagira icyo akora kuri uwo muryango cyangwa se no ku bandi tugerageza gufasha mu buzima busanzwe kuko hari ukuntu njya nko mu bigo by'ishuri hagenda harimo abana batishoboye afatamo abana akabishyira minerivare wakumva arashatse kugira icyo akora kudufasha akora umuca kuri iyi miryango cyangwa se kuri aba bana cyangwa se kuri aba bantu bafite ubuzima bumeze gutya yatubona kuri nimero 078-2296-27 nasubiramo ni nazukoresha kuri WhatsApp cyangwa se nimero konte singombwa bon ngira ngo wagushaka n'ubundi yaguhamagara kuri telefone none ibindi byose byaho yanyuza ubufasha n'iki cyose ukabasha kubivugana nyine none ukamuha wa muha nimero ya konti n'ibindi byose nta kibazo rwose n'ukuri Imana yaguha umugisha wakwibukaho uko wabayeho kongera kwibuka ku mateka yawe ugasubiza amaso inyuma ukareba wasanga warabayeho nk'uko arise nabayeho nakuze Imana ikaba ifite aho yagukuye ikafite nayo ikugejeje ukamfasha tugashyigikira imiryango ukamfasha ugashyigikira uyu muryango umuryango ukazamuka tukamenya aba bana tukamenya ni ikibazo gikomeye ni ikibazo ubwo rero kandi uwabishaka kumva ko yifuza kuzabana natwe kino gikorwa ku itariki 30 z'ukwezi kwa munani ejo bundi ubwo ndatekereza tuzaba turi kumwe ubwo rero niho icyo gikorwa kizabaho cyo kugira icyo tubaha cyo kurya ubwo rero ukozwe ku mutima
nukuri gira icyo ukora Imana yo mu ijuru izaguha umugisha. Murakoze. Ya kubwa iki gikorwa uwashaka no kuba yabona n'ubundi busobanuro buhagije na kuri iki kiganiro hazaba hariho nimero z'uyu mumama no hasi hariho nimero zacu washaka kutuvugisha ngo tumuhuze n'uyu mumama kugira ngo bakomeze bashyigikire iyo miryango ibiri babaye kurusha abandi ngira ngo n'ukuri ijambo ry'Imana banga abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bazagabana umugisha w'Imana. Mama reka tugushimire cyane kubwa iki kiganiro kiza waduhereje tuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abantu bayo bayikorera iguhereza umugisha cyane kandi izagufashe ndetse tunasabira umugisha umuntu wese uzakorwaho n'iki kiganiro maze akumva ko ari uburyo yabana nawe mu gushyigikira iyi miryango kugira ngo imibereho ikomeze irambe. Mwakoze cyane gukurikira ikiganiro nakagaruka Imana ibahe umugisha. Murakoze.